Leta y'u Rwanda ntihwema gushishikariza ababyeyi kwirinda gukubita cyangwa guha ibindi bihano bibabaza umutima n'umubiri abana kuko bibagiraho ingaruka zikomeye haba ku mubiri, ku mutima ndetse no mu mitekerereze. Muri iki gihe haracyagaragara ababyeyi bafatwa bahanishije abana ibihano bibabaza kandi babizi ko bitemewe. Umugabo wo mu karere ka Gasabo mu murenge wa Rusororo aherutse gufatwa n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB akekwaho guhohotera umwana we w'imyaka 4 amukubitishije urutsinga byangije umubiri we ahenshi n'ibisebe. Uyu mugabo uvuga ko yahanye umwana wavuye gusangira ikigage na bagenzi be arasobanura intandaro yo kumuhohotera. Narinze ko ndimo kumuhana ariko agataho nzagusanga narakoze bidakwiye ari mu gitondo naraye mukubita ari nijoro ntashye. Je nsanga ibintu nakoze nanjye ntabwo bikwiye ndigaya numva binteye isoni n'ipfunwe ubwo njya kumuvuza. Nyuma rero mukupfa kumuvuza niko banangiye amakuru y'uko nahohoteye umwana banjyana kuri sitasiyo ya polisi. Bisobanure neza wamuhannye ute? Ukuntu nabigenje mukasi ubundi yo yamundigiraga ubufuti bwa hato na hato amubwira ati njyewe niwe wabirukanye n'umwana njyema nagiye gushakisha ugomba kumuhana njyewe nta kibazo ugomba kubimbwiraho kuko umukubise none tuvugana ntabwo yamenye icyo azize pe. Noneho yarambwiye ko ngo bagiye kwingayangiriza abaturanye. Ibyo sinabyita yabimbwiye kare ndavuga nti kubimbwira ntabwo biba bimaze. Noneho icyo gihe ntabwo nakoze njya ku muhanda. Noneho nari kumwe n'abagenza nyine tumwe agacupa nyine twanyweye ibigage bihiye. Mwari mwanyweye ibigage bihiye? Hanyuma? Noneho naratashye mu rugo icyo gihe umugore naratashye nimugoroba nijoro njya mu rugo umugore araratira arya n'abana bicaye mu rugo n'undi mwana w'uwo mugore nawe ndera ubwo arongera ndegera amakosa ye ndavuga ariko ibyo byarangira nuko mba kubimbwira. Noneho twicaye turimo kurya ngiye kandi mbona umwana yitumye aho yicaye kandi asanzwe azi kuvuga akajya kuri tuwarete nawe se umwana we ko twari twicaye hano twese kuki tambwiye ngo ujyane hanze cyangwa se nta mwanya mbajyane hanze. Noneho ngiye na kuko hari njiwe ntabwo nagiye hanze kureba akanyafu nawe uteka agasinga kari imbere ni gato kwangana n'urunguru no kuko kakomeye nyine ndakahina noneho nkamukubita ku kabuno ngiye numva ko ndimo kumuhana kuko ntabwo nagiye hanze kureba akanyafu wenda ushobora kuba wenda yanahindukiye nkamukubita no mu maso ko nawe nyana hakomeretse mu maso bwarakeye ndebye unakoze mbwira umugore nti ibintu unakoze birababaje ntibinakwiye nk'umubyeyi hageze n'umuntu mbona bamfungira ahantu kure. None rero ngiye gushaka ukuntu njya gushaka amafaranga ujye kuvuza uyu mwana hageze uyibona n'ibikomere afite byankoraho. Umugore nabonye ibyo nakoze atari byiza nubwo nafashe umwanzuro wo kujya kumuvuza bamfashe imiti nayibonye yatangiye no kuyinywa. Yemera iki cyaha akanagisabira imbabazi akanaboneraho gusaba abandi babyeyi kwirinda guhana abana basinze kuko byabarinda kugwa mu cyaha nk'icyo yaguyemo. Agatababyeyi ntayipfunwe babariwe ntabwo nabyongera n'ababyeyi nkanjye baba baramutse basomye agacupa bakabaregera umwana wabo ko yakosheje bajye birinda kumuhana wenda bamuhane bukeye byamushizemo kuko ngiye ubwanjye nubwo ngiye kubihanirwa pe ngafungwa ariko mfite igisaba ku mutima n'umwana njye nakora ndakeka nzamusaba imbabazi nimbasha kubona umwanya wo kumusaba imbabazi. Urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ruributsa ababyeyi ko bakwiye kwirinda guha abana ibihano bibabaza umubiri kuko uzafatwa zahanwa. Dr. Munangira Thierry ni umuvugizi w'umusigire w'uru rwego. Ibihano bibabaza umubiri ku mwana ntabwo byemewe uzafatwa wese azajya abihanirwa. Ndetse n'ikindi tutavuze uyu mugabo afite n'umugore we bafatanyije icyo cyaha kuko umwana yakubiswe amara iminsi itatu mu nzu ndetse uwo mugore we ntiyanabitangaza nawe ubwo nawe arakurikiranwaho icyaha nk'iki cy'ubufatanyacyaha. Turasaba rero ababyeyi kuba ababyeyi beza batanga indero nziza badahana abana batanga bya bihano bibabaza umubiri ndetse atari n'ibihano bibabaje bihohotera umwana bimubuza uburenganzira. Mu gihe urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rugikomeje iperereza uyu mubyeyi afungiye kuri sitasiyo ya RIB ya Rusororo naramuka bihamijwe n'urukiko azahanishwa n'ingingo ebyiri zo mu gitabo cy'amategeko giteganya ibyaha n'ibihano muri rusange zirimo i112 ihana y'icarubozo n'iya 28 irengera abana. Izi ngingo ziteganya igihano kiri hagati y'imyaka 20 na 25. Mu gihe igihano cyahawe umwana kiramutse kimuviriyemo ubumuga cyangwa urupfu igihano gishobora kuvamo icya burundu. Dosi Jeanne Giselle Flash TV.